Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Tugiye kurebera hamwe amagambo meza muno mugoroba avuga ku kiruhuko cyangwa se ku kuruhuka. Twatangiye uruhererekane rw'ibiganiro bisesengura. Gusesengura ku ngingo zitandukanye mu by'ukuri tukagerageza tukabyumva, tugafatanya tukabyumva, hanyuma tukabaho duhagaritse amaguru yacu yombi, ndetse turi mu bintu twumva neza, twumva dushikamye mu bintu turimo. Ntibibe ibintu byo kugenda mu kigare, ntibibe ibintu byo gukurikira abandi, ntibibe ibintu byo gusa nk'aho tutazi iyo tujya. Yesu yigeze kubwira abigishwa be, aravuga ati aho njya murahazi. Filipo aramubwira ati ntabwo twabwirwa n'iki. Yesu aramubwira ati Filipo ahita amubaza ngo unabereke data, buriya bihagije. Yesu aramubwira ngo umbonye abonye data. Arangije amubwira ko ari nawe nzira. Rero Bibiliya hari n'ahandi ivuga ngo ikavuga ngo iyo nzira izitwa iyo kwera, kandi abandi imitima ntabwo bazayicamo. Ariko nubwo umugenzi yaba ari umuswa, ni ukuvuga ngo umuswa muri bwa buryo bundi bwose, bya bindi byo kuvuga ngo umuntu yarize, bya bindi byo kuvuga ngo umuntu ngo yize Bibiliya, ngo umuntu ngo yize ibintu bijyanye n'iyobokamana byinshi, oya. Ni ukuvuga ngo ntabwo ibyo ngibyo nubwo waba uri umuswa rwose muri byo, ariko waratangiye inzira y'agakiza, inzira ya Yesu, ntabwo ushobora kwiyoba. Kuko abayoba ubundi ni abari mu mwijima, kandi Kristo niwe mucyo wo muri iyo nzira y'agakiza. Ni nawe agakiza kacu ubundi, niwe agakiza kacu kabonerwamo. Rero tugiye kurebera hamwe ikivuga ijambo cyangwa se ijambo rivuga kiruhuko. Uzabyumva muri iyi minsi ya none, ndetse bimaze igihe abantu bajya impaka ku kiruhuko cy'ukuri, ku minsi yo kuruhukaho. Ku minsi yo kuruhukaho usange abaruhuka ku isabato bashinja abaruhuka ku cyumweru ko bica amategeko y'Imana, ndetse usange babigize birebire kugeza hahandi bagaragaza yuko ngo isi yose ngo iri mu mugambi wo gushyiraho gutegeka ko abantu bose baruhuka ku cyumweru. Ariko bakirengagiza ko hari n'abasilamu baruhuka kwa gatanu cyangwa se aho bita ku ijuma, bakirengagiza ko hari abandi batagira n'iyo minsi, hari abatagira iyo minsi. Ikiruhuko mu by'ukuri ubundi Bibiliya ivuga ni ikihe? Ubundi se ni iki kiruhije abantu? Umuntu aruhuka iki? Dukwiriye kumva, kubanza tukumva umuntu aruhuka iki. Ubundi iyo Imana ivuze kuruhuka, iba ivuze kuruhuka iki? Iyo Yesu avuze, hari aho yavuze ngo tuhabona harisomo tubona muri Matayo 11:28, aravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Uwo ngo ni Yesu bivuga. Yesu niwe uturuhura. Ntabwo abantu baruhuka kuko babishaka, ntabwo abantu baruhuka ku munsi runaka. Abantu Yesu arimo arabahamagara ngo abarushye n'abaremerewe nibaza baruhuri, sibyo? Rero Yesu iki kiruhuko aha abantu, iki kiruhuko abera abantu, abarushye n'abaremerewe, ni abaruhijwe n'iki? Mu magambo make, abaruhijwe n'ibyaha. Kimwe mu bintu byatumye umuntu ahinduka urushye, uremerewe, ikiremereye abantu ntabwo ari iriya mirimo dukora ya buri munsi, ahubwo ni ibyaha.
Nibyo Yesu Kristo rero yaje kuruhura abantu. Bititaye ku minsi. Waba uruhuka ku isabato, waba uruhuka ku cyumweru, waba uruhuka kwa gatanu, waba uruhuka iminsi runaka, waba utagira n'umunsi wo kuruhuka. Kwani n'abatagira iminsi yo kuruhuka. Ni ukuvuga ngo twese hatavuyemo n'umwe duhamagarirwa, Yesu araduhamagara ngo tuza turuhure. Niba turushye kandi turemerewe, nta kindi turuhura rero ni ibyaha. Ntabwo ari ukutubuza gukora ya mirimo yacu ya buri munsi, kuko ino mirimo yacu ya buri munsi yo gushaka ubuzima yo rwose kuyiruhuka ni ukwigiza nkana, ni ukutumva icyo Imana yavuze, kuko kugira ngo ugire ibyo ugeraho ku isi wakagombye gukora uko ushoboye o maximum. Birumvikana umuntu n'umuntu nyine arananirwa ukagira amasaha yo kuruhuka, ariko ugakora aho binashoboka, ugakora amasaha 28 aho binashoboka, ugakora iminsi 7 kuri 7 ubutaruhuka. Ibyo ngibyo rya ryo si itegeko ry'Imana. Ntabwo Imana itegeka abantu kuruhuka imirimo, ni ukuruhuka ibyaha. Kandi ntabwo ari umuntu uruhuka wiruhura ubwe, cyangwa nta muntu waruhura undi, ntabwo idini ryaruhura umuntu, ntabwo umunsi waruhura umuntu, ntabwo nta kindi kintu na kimwe cyaruhura umuntu, nta nubwo amasengesho yaruhura umuntu, nubwo hagarika gukora ibyaha. Abenshi bibaza yuko iyo baretse gukora bya bindi biti ibyaha, ibyo biti ibyaha kubera yuko icyo Bibiliya yita icyaha, icyo ni icyo Adamu na Eva bakoze, kuko nicyo cyaha ubundi. Ibindi biriya byo kurya no kunywa no kugira gute, biriya ni ibintu bijyanye na discipline y'abantu, ni ibintu bijyanye n'imico y'abantu, ni ibintu bijyanye n'imyemerere y'abantu bitewe n'aho bari. Nabari uzasanga hamwe kurya ingurube ari ikizira, nugira mu yindi community y'abantu usange ahubwo kurya ihene ni ikizira, nugera handi usange ahubwo ifi uvuze kurya ifi bagufata nk'ikizira. Nuvuga ngo biraterwa naho umuntu ari, biraterwa n'igihugu cyawe, biraterwa n'umuco wawe, biraterwa n'umuryango ukomokamo. Ariko si byo cyaha by'ukuri. Ariko mu Rwanda iyo uriye imbwa uba ukoze icyaha. Nta muntu ushobora kujya hariya ngo yiyamamaze yenda kuzirya, byo hari ukuntu amategeko ashobora kudohoramo. Ariko baramutse bigaragaye ko haye abantu inyama z'imbwa ubigambiriye, wabibazwa. Nyamara hari ahandi inyama y'imbwa ari imari iribwa n'abifite. Mu Rwanda uramutse usanze abantu barimo kurya ibinyobwa, sinzi ko uwo muntu yaza no kwaka amazi ngo muyamuhe, sinzi ko uwo muntu yaza kwaka umugeni ngo muwumuhe, umuntu urya ibinyobwa. Nyamara hari ibihugu za Kongo na he ujya gutyo ukajya kubona ukabona barya ibinyobwa rwose nta kibazo, n'ibindi. Uzasanga Uganda isenene bazifata mu gihe cyazo rwose, bazifata bakazirya baka ariko mu Rwanda ntaho ndabona babikora. Yende n'ababikora n'ababibonye babyigana handi. Mu Rwanda ni imegeri ari imegeri, ntabwo ziribwa n'abantu bose. Uzasanga abakuriye mu miryango y'abatunzi b'inka bakubwira yuko imegeri ibihumyo byica amata, byica amabere y'inka. Ibyo ngibyo ukabigendera kure, izo ngizo ni kirazira. Ariko hari ahandi nako sinahandi, abenshi mu Rwanda uyu munsi wa none barya ibihumyo, barya indagara, barya inyanya, barya. Hari ibintu rwose bitangiye kuribwa vuba ahangaha, mu myaka itarenga 30 usubiye inyuma wasanga bitararibwaga. Nka biriya bintu byitwa ibicucu by'amasombe twabibonaga nk'indabyo mbere ya Jenoside,
ariko uyu munsi wa none byuzuye amasoko, abantu baragenda bagahaha bakaza bagateka bakarya. Kera ibinono by'inka ntabwo byaribwaga, bari bazi ko ari iby'imbwa nyine, babihaga imbwa, babijugunyaga imbwa abazifite n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Banza n'uduhanga tw'ihene banza baraturukura baratujugunyaga. Ariko uyu munsi wa none hari ibyo bita imifupa, hari iki. Ni ukuvuga ngo icyo ndimo kugaragaza ni uko ibijyanye no kurya no kunywa no kwambara no bya bindi byo muri ubu buzima kubireka si cyo cyaha, biterwa na civilisation wakuriyemo, biterwa n'umuco wakuriyemo. Nyamara amadini yaraje aba ari ibyo ahindura ibyaha, ahindura ko kunywa inzoga ari icyaha. Ubwo ngubwo ababayeho mbere y'uko amadini aza y'abarokore atanywa inzoga, ubwo bose bahindutse abanyabyaha, bacireho iteka kubemera kuvuga ko kunywa inzoga ari icyaha. Kuko inzoga nibwo bwa uru buryo abantu basabanagamo, basangira inzoga. Abanyarwanda abenshi banywa itabi. Niba kunywa itabi ari icyaha, ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo ariko ntabwo ari icyaha mu by'ukuri. Ubundi ni ukuvuga ngo ni bya bindi usanga abantu banywa itabi mu gihe cyashize, uyu munsi wa none baragabanutse. No mu itegeko birimo, njyewe ntabwo wanywera itabi iruhande, mpita nishingikiriza ku itegeko. Ariko hari igihe ritari niho abantu no mu modoka, abantu no mu biro, abantu umuntu yashyiragaho itabi uko abonye. Ubu rero uzavuka urimo kuvuka ubu ngubu ashobora kuba yibaza yuko ariko byahoze, ariko siko byahoze. Ibyo ni ibintu bigenda biza ni ruto bikaza biza, kubera ko bigenda byinjizwa mu mico y'abantu bitewe n'uko abantu barimo kugenda basobanukirwa ko itabi ryangiza, inzoga zangiza, n'ibindi, bakagenda bafata ingamba, bakagenda hari ukuntu babigabanya, cyangwa se n'ababikora bakabikora mu buryo butari muri publique, sibyo? Ariko kera hari amafoto nigeze kubona no mu bukwe, abageni bifotozaga bafite isegereti, ukabona ni fiyeri yabyo. Ntabwo rero ibintu amadini yaje akita ibyaha, mu by'ukuri si ibyaha, ni ibihimbano, ni bya byaha by'ibihimbano mvuga. Ni ukuvuga ngo ubundi ibintu byose amadini yarabihimbye, kuko amadini ubwayo ni amahimbano, ni ibihimbano by'abantu. Hariho itorero rya Kristo rimwe, Kristo abereye byose, Kristo niwe mushumba waryo, Kristo niwe nyiraryo. Iryo ngiryo riguwe neza, abari muri iryo torero rya Kristo nta bibazo, nta nduru, nta macakubiri, nta bibazo. Ibi ngibi byose turiko tubona mu madini nta bibamo, Kristo ababereye byose. Ariko hari ibindi nyine abantu bahimbye, babyita amatorero, itorero rya kwa kanaka, itorero ryo kwa kanaka. Buri torero ryose muri ibyo ngibyo bita amatorero mu madini yose, natunguwe n'uko buri dini rifite ikirangantego, rifite ikirango ku buryo bizwi, aho ukibonye umenya ngo iyi ngiyi ni ADPR, iyi ngiyi ni abadivantisite, iyi ngiyi ni abagatulika, iri ngiri ni abaprotesta, iri ngiri ni abanaba. Buri dini ryose nk'uko kampani ziba zimeze rifite ikirangantego cyaryo, rifite ibirango byaryo mu butegetsi bizwi, ku buryo unabyiganye wabibazwa. Nyamara igitangaza ni uko bahindukira bakavuga ngo bamwe uzasanga nk'abadivantisite bavuga bati ikimenyetso cy'Imana ni isabato. Ariko ni isabato gute? Ni isabato yihe? Ni isabato y'Uwiteka, ntabwo ari umunsi. Ntabwo ari umunsi. Ikimenyetso cy'abana b'Imana, ikimenyetso cy'ubwami bw'Imana ni Kristo. Kandi Kristo ntabwo ari umunsi. Uh,
nyine babandi babwira abantu ko abataruhuka ku munsi runaka nta munsi n'umwe, haba ari ku isabato, haba ari ku cyumweru, haba ari ku wa gatanu, nta munsi n'umwe wagenewe ko abantu baruhuka imirimo, nta n'umwe. Icyo ngicyo cyo nta n'umwe ni ukutumva Bibiliya ikivuga. Ni ibintu abantu bahimba kugira ngo bishyire hejuru, kugira ngo bacire imanza abo badahuje kwemera. Turebe mu kuva mu itangiriro igice cya gatatu, igice cya gatatu haranditse ngo duhere ku murongo wa 17. Na Adamu iramubwira iti, ubwo wumviye umugore wawe ukarya ku giti nakubujije ko utazakiryaho, uzaniye ubutaka kuvumwa, iminsi yose, iminsi ingana iki? Iminsi yose yo kubaho kwawe. Iminsi ingana iki? Iminsi yose yo kubaho kwawe. Uzajya urya ibivuye mu butaka. Ugombye kubiruhira. Buzajya bukumereramo imikeri n'ibitovu, nawe uzajya urya imboga zo mu murima. Gututubikana ko mu maso hawe niko kuzaguhesha umutsima. Urinde ugeza ubwo uzasubira mu butaka, kuko arimo wakuwe. Uri umukungugu, mu mukungugu nimo uzasubira. Ni ukuvuga ngo nyuma yo gukora icyaha, umuntu w'umubiri agomba kubaho ubuzima bwe bwose akora atunzwe n'ibiva mu cyuya cye. Igitangaje, abenshi babeshyera Imana nyine, abenshi bahimbira Imana, abenshi bitirira Imana batanayizi, badashaka no kuyimenya, uzasanga bakubwira yuko umuntu asenga akabona amazu, akabona akazi, akabona amafaranga, akabona ibiki byose, akabona ubuzima bwiza hano mu isi, ibintu byo mu isi bikaza. Kiriya ni ikinyoma cya Satani, ni ikinyoma cyambaye ubusa. Yesu ubwe yarabivuze, ariko na Bibiliya ahandi yabivugaga, ariko na Yesu yabisubiyemo aravuga ngo utakora ntakarye. Umuntu wese urya ibitavuye mu cyuya cye utabihangayikiye, utabikoreye, utabiruhiye, ukabeshya abantu ngo bivuye mu ijuru, ubwo ni ukurya, ni ukwambara, ibintu byo mu isi, ubuzima bwo mu isi wageraho, iterambere ryo mu isi wageraho ritavuye mu mbaraga zawe, ritavuye mu cyuya cyawe, ubu uri umujura. Nibavuga ngo ntukibe, ujye wumva yuko nawe wibye, kuko hari undi wahuye ibyo bintu. Hari abenshi uzasanga barimo gutekera abantu imitwe, bakigira abantu b'ibitangaza, bakagaragaza ukuntu bakorana n'Imana bya hafi, ari abantu baba hafi y'Imana kurusha abandi, hari ikintu hari ukuntu bashobora kuguhuza n'Imana, hari ukuntu bashobora kukwegereza Imana, ushiduke ari wowe usigaye ubatunze. Ariko ibyo ni ubujiji, kuko twese turi abanyabyaha ku rugero rungana. Nyamara Kristo yatugize abakiranutsi ku rugero rungana. Nta muntu dukeneye wo kuduhuza n'Imana, nta muntu dukeneye hagati yacu n'Imana. Uwaduhuje n'Imana ni Kristo. Ni igikorwa cyarangiye. Ntabwo dukeneye umuntu n'umwe ujya hagati yacu n'Imana ngo agire ibintu atubwira, ngo aze kutubwira ngo Imana yamutumye, ngo aze kutubwira ngo ajye kutugira ibyo atubwirira Imana, ajye kutugira ibyo atusabira Imana. Hoya, bire bakubwira ngo hari abasizwe, ngo hari ababisigiwe. Basizwe nande? Si abanyabyaha bagenzi babo? Si amavuta tutazi aho bakura? Si ibintu bahimba bakagenda bagashyira hariya? Ni maji na vesco biyita abakozi b'Imana, nyamara Imana nta hantu na hamwe ivuga ko ikeneye abakozi. Kujya nta hamwe
Yesu yaravuze bakunze kumaza icyo kintu abapagani bangaga n'ubundi bari baranze kwizera bakamaza ngo umurimo w'Imana n'ubuhe. Yesu ageze aho ngaho arababwira ngo umurimo w'Imana nguyu ni ukwizera uwo yatumye. Kwizera nta kintu bigusaba. Kwizera ntabwo bigusaba ko uyu munsi wa none insengero zimanitseho zira bira byapa bya MTN byanditseho ngo ndi pay Momo Pay. Sibyo? Urajya muri restora wishyure. Nujya kwihagarika Nyabugogo wishyure. Nujya no mu rusengero wishyure. Pay. Kwishyura. Mu minsi ishize bajyaga babiseka mu myaka yashize. Bajyaga baseka abagaturika ukuntu bigeze gukiraho ikintu bitaga indurujesia. Abaproteste ugasanga babisetse, babineguye, bagaragaje ukuntu ari abantu b'ibitangaza. Kubera yuko igihe cyabo cyari kitaragera ngo n'ubundi nabo bajye ku karubanda bagaragare ko ntaho batandukanye n'abagaturika. Sibyo? Luteri ntabwo ari washinze abaprotesta. Ni ukuvuga ngo ntabwo ari wise abantu abaprotesta. Luteri ubwe. Luteri abo yarwanyaga ntabwo yumvikanye na papa. Ariko ntabwo Luteri yigeze ariko kuba umugaturika burya. Koye. Niba bamuforumye nta kindi kintu Luteri yari azi uretse kuba umugaturika. Gusa hari ibyo tumvikanyeho na papa. Nk'uko binagenda n'ubundi amadini yose avuga kubera ko hari icyo abantu runaka cyangwa umuntu runaka atumvikanyeho n'idini yari asanzwe arimo akajya gushinga irindi kandi ryo akaryita itorero. Abantu batumvikana se ubundi ahantu hataba ubwumvikane wibaza yuko ari mu bwatsi cyangwa ari mu rwuri rwa Kristo. Oya, intama zitumvikana, intama zitavuga rumwe ntago ari zo mu gikingi cya Yesu, ntago ari zo mu rwuri rwa Yesu, ntago ari zinywera ku mazi ku isoko y'amazi y'ubugingo ayo Kristo aha intama ze. Ntabwo ari abarira cyangwa se abarira ku meza y'umwami. Oya, ni ba bandi nyine bari mu bihimbano, sibyo? None uyu munsi wa none rwose n'amatangazo aratanga. Nyamuneka ntabwo birimo gushoboka, nimutange kuri mobile money. Urishyura amazi, wishyure n'urusengero. Urishyura ubukode, wishyure minerivare, wishyure pay. Urumva? Kandi amafaranga nataboneka. Aramutse atabonetse, insengero zafunga imiryango. Uretse ko n'uyu munsi wa none korona uretse ko izarangira, ariko korona iramutse yongeyeho undi mwaka, uretse ko naho igejeje aha ngaha, mpamya yuko hatabuze nka 20% insengero zari ziri mu Rwanda korona uyu munsi none baramutse batangaje yuko yarangiye abantu bemerewe gusubira gusenga. Amadini menshi, amachurches menshi yabaye down, basubiye gucuruza, basubiye mu bindi kuko amafaranga yarabatunze ntayo bakibona. Birwa babwira ko Imana ishobora byose, ariko babizi neza yuko batunzwe n'amafaranga mubaha. Yego, amamodoka yabo ubungubu nibaza ko menshi yaparitswe kuko nta esanse zikijyamo zavahe ko mu ijuru hataturuka esanse. Abenshi uyu munsi wa none insengero zabo bamaze kuziteza cyamunara. Abari bafite noneho inguzanyo z'amabanki byo biteye agahinda. Ariko uzi kujya kubona ukabona banki irimo irateza cyamunara urusengero. Uzi kubona ukabona abakomisiyoneri barimo barakora komisiyo y'insengero. Kubera iki? Imana isengerwa mu nzu y'amadeni, ubundi kiri na zira kikaziririzwa. Bibiliya ivuga yuko utagomba kuguriza umuntu umutegerejemo inyungu. Sibyo? Ariko abenshi bajya no muri banki rambe kugira ngo insengero zabo zigire.
nazo zitangire zikore. Okay. Sicyo turiho turiho twari turi ku ngingo kari kajemo kukijyanye no kuruhuka. Ikigaragara hano umuntu akimara gukora icyaha yabwiye ko azakora agakora kugira ngo abeho kandi akabeho avunitse biturutse mu cyuya cye. Ibiturutse mu cyuya cyawe. Umuntu utarya ibiturutse mu mitsi akaba atunzwe n'imitsi y'abandi. Uwo muntu ni umwesikuru. Ntabwo ari inyigisho ya Bibiliya. Umuntu ukubwira ngo abakozi b'Imana ngo bagomba gutungwa ngo ni ntama. Ngo n'igicaniro hari amagambo bagenda bavuga ngo igicaniro. Igicaniro gitambirwaho iki? Ku gitambo cyabonetse ari Kristo. Biratangaje amagambo nk'ayo ngo kuba gikoreshwa n'abantu byita abakirisitu. Etsiko n'ubundi sibo bisa abakirisitu nabo n'ubundi abisa abakirisitu ba mbere. Ni abapagani ntabwo aribo biyisa abakirisitu. Nta hantu ntabwo uzabona Yesu yita abigishwa be cyangwa se itorero rye abakirisitu. Ariko uzasanga umuntu ari proud. Umuntu arongo avuga ngo jewe ngo nari umusilamu ngo none ngo navuye ngo muri islamu ngo nabaye umukirisitu. Kuba umukirisitu bivuze iki? Kuba umukirisitu bivuze iki? Ko Yesu Kristo nta muntu yigeze yita umukirisitu. Yesu Kristo nta muntu yigeze yita umukirisitu. Kimwe nuko Luteri nta muntu yigeze yita umuprotesta. No. Nuko. Umuntu wese ufite umubiri, umuntu wese ukenera kurya. Nta munsi n'umwe wo kuruhuka afite. Sibyo? Ni iminsi y'ubuzima bwawe bwo bwose. Ukibona izuba kuzageza igihe uzaba n'ubundi izuba rirangiye utaki uvuye mu isi y'abazimu ugiye mu gituro usubiye mu gitaka. Sibyo? Nta munsi wo kuruhuka n'umwe. Ariko nyine ndabizi yuko hari guhite hajya abantu bavuga bati ariko hari isabato hari itegeko rya kane. Yesu nyine nino somo twasomye byo muri Matayo 11 28 mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Yesu ahamagara abantu kubaruhura abo yahamagaraga bari bamaranye imyaka ntazi umubare wayo amategeko harimo n'itegeko rya kane ry'isabato. Sibyo? Ntabwo bari barigeze baruhuka Yesu arimo arabahamagara kubaruhura. Iyo dusomye muri Yohana 14:27 umuntu uruhutse hari ibimenyetso agira ibimenyetso hari bimuranga hari mutandukanya n'abataruhutse n'abataruhutse. Sibyo? Cyangwa se n'abatararuhutse. Kandi kuruhuka no gusubika ubundi dukwiriye kubitandukanya. Turi bukivuge ntitujya ku cy'isabato. Imana ntabwo yasubitse imirimo. Imana yarangije imirimo yose yakoze. Wakagombye kuruhuka ari uko urangije imirimo. None uracyafite imirimo, uracyafite ibintu bigutegereje. Sibyo? Urimo uracunganywa n'uko n'amasaha wajize kuvuga ngo urimo uraruhuka. Ntabwo urimo kuruhuka. Urimo uribeshya, unabeshya abandi. Yego. Kuko niba ukora business ukaba wegetseho ukaba ukinze iduka ugasigaho n'umuzamu ye basigaho abazamu kandi itegeko ryo riri clear barangiza akagenda nyine agacunga akabacungana n'intu umuntu akubwira ati reka nze waza kukwishyura ati sato yatangiye kandi mu gitondo akajya gutanga kimwe mu icumi. Si uguhererekanya amafaranga. Mu gitondo akanga gufata imodoka ngo ajye gukorera amafaranga uko bisanzwe akakubwira ko ku isabato adakorera amafaranga urumva ariko agatwara korari igiye kuririmba muri kilometero 120.
avuye aho atuye. Nyamara isabato, umunsi nk'umunsi ku isabato, nta nubwo bari bemerewe Abayisiraheli abahawe amategeko harimo n'irari rya kane, nta nubwo bari bemerewe kugira aho bajya. Wibuke ko batari bemerewe no kujya gutoragura ibyo kurya, kuko nta nibwo byabonekaga. Ariko no kujyayo nta hari urugendo n'usoma bibiliya uzasanga bavuga ngo urugendo rwagendwa ku isabato. None abantu, umuntu arava i Kigali akajya kubwiriza mu majyaruguru cyangwa i Bugesera cyangwa se mu majyepfo, akavuga ko yaruhutse isabato, iyo sabato ni iyihe? Ko ate ni isabato y'Abayuda? Ntabwo ari isabato. Ni isabato y'Abayuda, ntabwo yari yemewe, ntabwo bwemererwaga kugenda urugendo rurerure. Sibyo? Ntabwo wari ubyemerewe. Ku isabato nta kintu na kimwe wari wemerewe gukora. No kujya gusenga rero, uretse ko icyo gihe bari bataratangira n'ibyo, ntari byo kujya gusenga. No kujya gusenga, kuvuga ngo ugiye gusenga ngo mugiye kuririmba nk'uko nguko, ibyo ngibyo by'amakorari nta n'ibyabagaho icyo gihe nyine, ni ibintu abantu bagiye bahimba nyuma, bongera bihimbano. Ariko kuvuga ngo uvuye mu majyepfo ngo ugiye gukora umurimo w'Imana, sibyo? Ugiye gukora umurimo w'Imana ngo iburengerazuba ku isabato, reka nkubwire ko ibyo ngibyo ni isabato y'impimbano, nta nubwo ari isabato yo mu itegeko. Kuko isabato yo mu itegeko nta kintu na kimwe wagombaga gukora. Ni kugenda, ntabwo wari ubyemerewe. No kugenda, ntabwo wari ubyemerewe. Ariko ikiruhuko nyine ni iki? Kuruhuka ni iki? Kugeza aho abantu nyine hari benshi bahangayitse, hari abantu bahagutse, hari inyigisho zirimo kugenda zaduka muri no minsi ya none, ariko zari zisanzweho, ariko ubungubu nyine zacanye maremare. Hari izi ngizi, dore ngizi. Karumeri ya none irimo iravuga ibiki? Twabonye bwa mbere ikijyanye n'imbabazi z'Imana. Inyigisho bafite harimo ibintu bitatu muri iki cyigisho cyabo. Harimo ko ngo imbabazi z'Imana zigiye kurangira. Imbabazi z'Imana, Bibiliya iravuga ngo muri umunyu w'isi, umunyu nukayuka. Ni iki cyawuryoshya? Mbese hari icyawuryoshya? Nta mumaro uba ugifite, barawufata bakawujugunya hanze bakawukandagira. Imana niramuka imbabazi zabo zishize, sinzi ko izaba iri qualified yo kuba umudayimoni, kuko izabirushwa imbabazi natwe. Izabirushwa ni imbabazi n'inka, sibyo? Izabirushwa imbabazi n'inka. Inka yakwemera ikicwa n'inzara ariko ntisiga inyana yayo, sibyo? Ntabwo intare nubwo yasonze iti ntishobora kurya ibyana byayo, sibyo? Imbwa irya inyama, ariko nubwo yabishonje kugera kuri rwa rwego rumeze rute, ntishobora kurya ikibwana cyayo. Ifi yo mu mazi, ifi mu gihe iba imaze gutera amagi, ababyize muri biyoloji barabizi, hari iminsi runaka imara ijunditse ayo magi mbere yuko yaturaga, sibyo? Ntabwo ibirya. Iraho hasi mwisayo, abantu barimo kwirirwa bazenguruka amazi bayishaka. Ibiraho ngaho. Nubwo ntabwo ushobora kuvuga ngo ikintu kigiye kuyica ngo ibicire. Hoya. Icire amagi yayo. Ifi. Sibyo? Inkoko. Imara iminsi 21 n'umwe mu rware irariye amagi yayo. Ariko
uyu munsi wa none izo ngizo izo izo ayo ni amatungo ni inyamaswa sibyo ni inyamaswa tucyo tubona za kangaro ukuntu ifata umwana wayo ikamwirukankana tucyo tubona chimpanzee ntuza inguge ukuntu zurirana ibiti abana bazo ukuntu ingwe ingwe ntabwo ushobora ntabwo ingwe mana y'ukuri ntabwo ingwe wayicira icyana gutyo cyenyeje yakwemereka si ubuzima ni nkoko nuko nkuko bigenda nta gisiga gishobora kupfa kwitwarira keretse inkoko y'ikigo ry'inyine sibyo nibindi nibindi n'umuntu kandi n'umuntu aremera akuma ariko akumana n'umwana we mu gihe cyari gikomeye mu Rwanda umubyeyi ashobora gufata umwana we aho kugira ngo bamuteme akazaza abitambika bakaba batema bagatemaha akongera akajya guhisha umwana bagatemaha kurinda igihe bamumarira mu mwuka ariko ntibamutemera umwana ariko abantu bavuga ko bavugira Imana bavuga ko batumwe n'Imana nta soni bafite zo kuvuga ko imbabazi z'Imana zizarangira ndetse zigiye kurangira bigafata abantu ikabashyira mu muriro umuriro ngo wacanwe n'Imana umuriro w'Imana ukiza abantu ibyaha niwo mubatizo ukongora ibyaha Yohana niko yavuze yabwiye abantu yabatizaga arababwira ati genda babatirisha amazi ariko uzaza nyuma yanjye azabatirisha umuriro umwuka n'umuriro ni umwuka wera ni ukutwuzuza umwuka wera iyo wakiriye Yesu Kristo akuzuza umwuka wera agakongora ibyaha bikarangira uwo muriro utwika abantu uwo muriro uzatwika abantu ku munsi w'imperuka ntabwo ari umuriro w'Imana ntabwo ari umuriro w'Imana Satani niwe murimbuzi uko abantu bazarimbuka kose ni Satani uzabo bikoze ijana ku ijana twabonye amasomo menshi ntabwo turi basubiremo aho Yesu ubwe avuga ati kuko so uwo mu ijuru atifuza ko hari umuntu n'umwe warimbuka hanumwe abantu bose Imana yabahaye ubugingo si no kuvuga ngo ishaka kubaha ubugingo cyangwa ngo izabaha ubugingo hoya abantu bose Imana yabahaye ubugingo ariko ababwanze bariya bose birirwa bakora imirimo ngo kugira ngo bakiranuke ngo bakiranukire Imana bazarimbuka rero kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko umuntu yaruhutse yageze mu kiruhuko cy'ukuri yaruhuwe na Yesu ataruhuka umunsi ataruhuka ibyo ngibyo byose abantu bita ibiruhuko sibyo ni muri Yohana 14 umurongo wa 27 bavuga ngo mbasigiye amahoro amahoro yanjye ndayabahaye icyakora simbaha nk'uko abisi batanga imitima yanyu ntihagarare kandi ntitinye umuntu aruhuwe na Yesu dore agira aya mahoro Yesu Kristo aduhindukira amahoro nyamara kubatizera Yesu Kristo abahindukira intambara kubatizera kubatizera Yesu Kristo abahindukira intambara kubatizera Yesu Kristo abahindukira umwijima abari mu mwijima bahora bibaza yuko Kristo ari uri mu mwijima niho handi aturuka iriya nyigisho ibwira abantu gushaka Imana hashakishwa ikintu cyazimiye kandi ikizimiye ku buryo kitanagaragara abantu bashakisha ni mu mwijima nyine mu mucyo ntabwo ikintu nubwo wata hari igihe ku kwezi n'urushinge ububona sibyo none abantu birirwa bashakisha Imana hari kurusha urushinge uzasanga umuntu amaze imyaka 20 10 mirongo ingahe ashaka Imana atarayibona ashaka amahoro atayabona kubera iki
ari mu mwijima we akibeke yuko imana niyo iri mu mwijima yarazimiye we kibaza ko imana yazimiye ku buryo ari ugomba kujya kwishaka ariko Yesu Kristo niwe wazanywe no gushaka no gukiza Kristo yaravuze ngo nazanywe no gushaka no gukiza cyari cyazimiye mbese urashaka imana ngo uyigire ute igukize umwako sibyo iguhe umugisha amafaranga aboneke ibiki n'ibiki byose iguhe amagisha yose mwiza sicyo umugishakira ibyo ngibyo n'abapfumara bitanga ibyo byo na satani nabitanga uzasome Yesu avuye muri Yorodani uko yamubwiye n'ubwiye ngo mpfukamire upfa gupfukamira satani gusa abeshi babifite kubera ko bapfukamiye satani ababifite bitavuye mu mbaraga zabo batabikoreye nkuko imana yivuze mu itangiriro nkuko twabibonye ababibona mu bundi buryo butari ubwo ngubwo bwo kuva mu mitsi yabo nuko baba bapfukamiye satani nubwo babyitirira imana baba bapfukamiye satani ibyo byo tuzabibona gupfukamira ibigirwamana itegeko rya kabiri ribisobanura neza cyane nyamara igitangaje nta dini na rimwe ritaremye ikigirwamana abapfukama bose uzashiduka ujya no gutanga kimwe mu icumi bakubwira ngo pfukama tugusengere uzashiduka kubwira ngo nimwihane mugende muvuge ubusa muvuge ya mahano mwakoze n'ubundi mugikora nimurangiza ngo nimupfukame tubasengere upfukamye imbere y'umuntu bibiliya yuzuye amagambo agaragaza yuko gupfuka nta wundi muntu ukwiriye gupfukamirwa nta muntu ukwiriye gupfukamirwa uretse Imana sibyo yego na marayika Yohana yagiye kumupfukamira byahishuwe arabyanga muri Daniyeli yagiye kumupfukamira arabyanga ariko uyu munsi wa none uretse no kubyanga bubwabo barabibasaba bakababwira ngo nimupfukame tubasengere abanyabyaha birirwa bakora amahano mubizi neza uretse ko nubwo yaba waba utabizi ntabwo ugomba gupfukama imbere y'umuntu Imana yavuze yuko nta muri umunyabyaha ngo niko Uwiteka avuga muri Ezekiyeli ni ukuvuga ngo abantu bahora mu ntambara abantu bakirwana n'ibyaha abantu batizera n'abatizera nyine ni ukuvuga ngo n'abatararuhurwa na Yesu nubwo waba usenga ku isabato sibyo nyamara ukaba wumva udafite amahoro mu mutima uhora uyifuza ndetse uyasabira ni ukuvuga ngo ntabwo uraruhurwa na Yesu Abefeso 2:5 aravuga ngo kubw'urukundo rwinshi yadukunze ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu ubuntu nibwo bwabakijije ndetse nibwo yatuzuye Imana yaradukunze iratuzura iraturuhura idukura mu byaha ni Imana yabikoze binyuze muri Kristo Yesu ni Imana iruhura nta muntu uruhuka ntaho kuruhuka ari ukuruhuka ku munsi rwose Pawulo yabwiye Abaheburayo 4:9 Abaheburayo wibuke ko aribo bahawe amategeko aravuga ngo nuko rero kubw'ibyo haracyariho uburuhukiro bw'isabato bubikiwe abantu b'Imana ntabwo ari isabato nk'umunsi Yesu muri Matayo 11:29 aravuga ngo mwemere ko bagaragu banjye munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu ntabwo ari ukuruhuka imirimo ntabwo umuntu Yesu Kristo uwakijijwe na Yesu cyangwa waruhuwe na Yesu ntabwo Yesu Kristo icyo amubwira ngo ntabwo amubwira ngo reka kugira gutya ntabwo amubwira ngo reka kunywa ibi ntabwo amubwira ngo reka kwambara ibi ntabwo amubwira ngo reka gusengera aha ntabwo amubwira ngo reka gukora akazi runaka cyangwa ngo reka kujya muri politiki cyangwa kujya gute hoya uwaruhuwe na Yesu yemerewe kuba yakomeza agakora byose pruvike ari ibituma ubuzima bwe abona ubuzima mu isi urumva ariko
akaruhurwa na Yesu. Ubwo kuruhuka ni mu mutima. Sibyo? Ni mu mutima ntago ari gusubika imirimo. Muri Yeremiya 6:16 turavuga ngo Uwiteka avuga atya ati nimuhagarare mu nzira murebe kandi mubaririze inzira za kera aho inzira nziza iri abariyo munyuramo y'inzira ni Kristo niho muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu abadace abatonyura mu nzira ya Kristo abagikiranuka gukiranuka gutegetswe n'amategeko gukiranuka gutegetswe n'amadini yabo nibindi abo ngabo nta buruhukiro bafite mu mitima yabo uburuhukiro mu mitima yanyu ariko barahakana bati ntituzayinyuramo banze inzira ya Yesu abanyamadini banze inzira ya Yesu bakiraho ibihimbano byabo ibyo bihimbano twarabibonye muri episode ya mbere hari inkuru nari nifuje kubasomera ariko ndabona igihe cyanjanye ndibuze kuyisoma nkashyireho ukwako nkagira igice cya kabiri murebe icyo abantu batigeze bumva ikiruhuko icyo ari cyo amahano bagiye bakora ikiruhuko rero cy'ukuri ubundi mu byahishuro 14:13 haravuga ngo numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti andikuti uhereye none hahirwa bapfa bapfiriye mu mwami wacu umwuka nawe aravuga ati ye ngo baruhuke imihati yabo kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibakurikiye muri Kristo Yesu niho turuhukira waba usenga waba udasenga waba usenga ku cyumweru waba usenga ku isabato waba usenga ku wa gatanu waba ufite idini waba utafite idini ahangaha muri Kristo Yesu niho abantu bose baruhukira ikiruhuko cy'ukuri ni muri Kristo Yesu niho turuhukira kandi turuhuka iki ibyaha ntabwo turuhuka imirimo imirimo yo tugomba kuyikora mpaka dushizemo umwuka wibaze nibaze mbese ufite amahoro atangwa na Yesu mbese waruhuwe na Yesu niba ugikora ibyaha ntabwo uraruhuka nushaka gukora ubusenga ku isabato iryo tegeko ryaza ry'icyumweru ritaza ukuri nuko uruhura ari Kristo ntabwo abantu baruhukira mu isabato